Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ahabwe icyubahiro bene data. Nguhaye ikaze kuri Denise Bihiga TV. Wowe ufata umwanya wawe ukaza kumva ijambo ry'Imana, wowe wakoze subscribe, Imana iguha umugisha kandi Imana mwije kugirira neza. Nguhaye ikaze uyu munsi wa none kugira ngo wumve icyo Imana yaduhaye kuri uyu munsi, wumve icyo Imana yatwemereye kumva. Uyu munsi wa none reka kubera umugisha mu izina rya Yesu. Amazina yanjye ni Denise Iradukunda Bihiga. Ndi umubwiriza butumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Ndi umubyeyi, ndi umudamu, ndubatse. Ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Texas. Niho Imana iturindiye, niho Imana ikomeje kuduhera ubuzima. Ndakwingingira kugira ngo uyu munsi nkugirireho umugisha, nawe ungirireho umugisha mu izina rya Yesu. Tugiye kumva icyo Imana uyu munsi dushakaho. Ese ufite amatsiko? Nanjye mfite amatsiko kugira ngo twumve ubutumwa Imana yaduhaye. Reka dusenge Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana mu izina rya Kristo Yesu. Mana yacu, Mana nyir'ububasha, Mana nyir'ubushobozi, turagushimye. Tugushimiye kurinda kwawe no kugira neza kwawe. Warakoze kuba mu ruhande rwacu, izina ryawe niragwa icyubahiro. Abandi ntibakiriho, abandi barabihanyuranye hatandukanye, ariko twe turagushimiye ko tukiri bazima. Buri wese urumvira ijambo nuko wamwongeye umunsi wo kubaho, nuko wamwongeye igihe cyo kubaho uhabwa icyubahiro. Reka iri jambo rishinge imizi mu mitima yacu kandi rigeraho ridukura naho ridushyitsa. Urakoze kuri kumwe natwe, umugisha buri wese urumvira ijambo, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana idahana umugisha, mwene data, izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Uyu munsi tugiye kwiga ku ijambo rivuga ngo amahoro. Amahoro ntago ari ikintu cyoroshye, nubona uryamye ugasinzira ukabyukura uri muzima nyine uri amahoro, ukabona mu rugo nta urwaye, ntiwapfushije, ujye ushima kuko ayo ni amahoro. Hari abandi bantu babishatse ntibabibona, hari abandi bantu babikeneye ntibyakunda, ariko uwo munsi Imana yaguhaye amahoro. Naho hari ibindi bintu uri gushaka, ariko amahoro kuba uri muzima, amahoro kuba waramutse, amahoro kuba uri kugenda, amahoro kuba iwawe nta nkuru mbi yahavuye, ayo ni amahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Ariko tugiye kumva andi mahoro, amahoro atagurwa, amahoro tutagira ari uko tutapfushije, amahoro tutagira ari uko dufite amazu menshi, amahoro tutagira ari uko dufite amafaranga, amahoro tutagira ari uko turi i Burayi, amahoro tutagira ari uko dufite amasambu menshi, amahoro tugira kuko tuyahabwa na Kristo. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ribonekana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice byawo 14. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 27. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. 27. Mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Mwumvise uko nababwiye nti ndagenda kandi nzagarukaho muri. Iyaba mwankundaga muba munejejwe nuko njya kwa Data, kuko Data anduta. Nuko rero mbibabwiye bitaraba, ngo ubwo bizaba muzizere. Sinkivugana namwe byinshi kuko umutware w'ab'iyi si aza kandi ntacyo amfiteho, ahubwo nkora uko Data yantegetse, kugira ngo ab'isi bamenye ko mukunda. Nimuhaguruke tuve hano. Imana ishimwe. Twumvisha amagambo, ijambo riravuga ngo, cyangwa se umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. Bari bakundanye, babanye ibihe byiza, yakoze ibitangaza muri bo, baramukundaga, bari bamwubatseho kuko baramubonaga nyine, babonaga buryo Imana imukoresha, baragenda baramukunda kandi koko akwiriye gukundwa, habwe icyubahiro. Haleluya. Barangije kuko bumvaga yuko noneho batari kwizera ibyo mu bitabo gusa, batari kwizera ibyo ba Yohana bavuze gusa, batari kwizera ibyo ba Yesaya bahanuye, batari kwizera ibyatambutse gusa. Baravuze ngo noneho wa mwana turamubonye. Yesaya yaramuhanuye mu myaka 400, aravuga ngo ndamureba, ariko ndamureba ngazitwa igitangaza. Imana ihabwe icyubahiro. Icyo gihe rero Abisirayeli basomaga ibitabo ntago bari bakamubonye nkuko natwe dushobora kuba tumwumva tumusoma, tutari twamubonesha amaso yacu y'umubiri, ariko tugera tumubonesha iki? Imirimo n'ibitangaza akora. Ahabwe icyubahiro. Haleluya. Rero Yesu ajya kugenda barababara, nkuko uyu munsi wano ushobora kuba ufite inshuti yawe yakubwira ati rero bibaye ngombwa ko ngenda, ukababara bitewe nuko abantu babanye neza, keretse babanye nabi nibo bishimira gutandukana, akavuga ati singe wabona mukize. Ariko umuntu mwabanye neza nta buryarya, mukundanye, ababazwa nuko mutandukanye. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ajye kubasezera arababwira ngo ndagiye.
ariko ntago ngiye gutya, mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Haleluya. Yesu amahoro atanga ntabwo urinda kujya kuyagura. Yesu amahoro atanga ntabwo ari ukujya kuyashaka muri hoteli y'inyenyeri 5 ngo uharyame kuko ari uburiri bwiza bateguye neza bituma usinzira. Ntago ayo ariyo mahoro atanga. Imana habwe icyubahiro. Yesu amahoro atanga ntago ari ukugira amazu menshi, no, ntago ibyo biri mu mahoro atanga. Yesu amahoro atanga ni ukubanza kumwemera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, agatura muri wowe kubera ko ayaha abantu bamwemeye. Imana habwe icyubahiro. Haleluya. Yesu iyo wamaze kumwemerera hari ibiza bikamera nk'ibitariho ku buzima bwawe kuko wamaze kwemerera iki? Umwami ngature muri wowe. Bishatse kuvuga ngo umwuka turi kugendana ntago ari umwuka w'ubwoba, ni umwuka wo gutinyuka, ni umwuka w'amahoro, ni umwuka wo kudatinya abisi. Hano hari akabazo. Abisi ntago bize ko twe tutaba mu isi, tuyituyemo, tuyigendamo, ariko abisi Bibiliya yavuze nabahakana kwera kw'Imana. Abisi Bibiliya yavuze nabahakana Kristo nk'umwami n'umukiza. Abisi Bibiliya yavuze nabatemera izo mbaraga za Kristo. Abisi Bibiliya yavuze nabahakana Imana. Ijambo ravuga ngo abanga Imana. Hari abantu banga Imana bakanabihakana mu ruhame kwitabaho. Mu by'ukuri abo ngabo Bibiliya ibiti iki? Abisi, kuko ntibarahishurirwa n'umucyo. Imana habwe icyubahiro. Ariko umurimbyi aravuga ngo icyampa ngasanga nawe yahawe nawe ayo maraso. Ntabwo icyubahiro. Ayo maraso akubonekanyeho mu izina rya Yesu. Uyu munsi wa none rero turi kwiga ku mahoro. Mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Icyo gihe yabwiraga abigishwa be kuko ari bari bahari uwo munsi, ariko uyu munsi wa none iri jambo riri kubwira wa musore, we wa mukobwa, we wa mugabo, we wa mwana, we wa musaza, we ubuza amahoro. Birashobora ko hari byinshi bitumye ubura amahoro, ariko uyu munsi wa none nkuzaniye ijambo rivuga ngo Kristo ajya kugenda yaravuze ngo mbasigiye amahoro. Haleluya. Ngo mbasigiye amahoro, ngo kandi simbaha nk'uko abisi batanga. Uzi impamvu yavuze iri jambo? Umuntu w'isi twumvikane ntago nagaruka tutaba mwisi, suko twebwe turi abandi bantu badasanzwe, oya, ariko icyo dutandukaniyeho nicyo kimenyetso cy'iki? Cya Kristo, kumwemera nk'umwami w'umukiza w'ubugingo bwawe, kwemera ko kugenga. Amen. Izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Yesu atugirire neza. Aravuga ngo ntago mbaha nk'uko abisi batanga. Kubera iki? Abisi cyangwa se satani umubiri n'umubi n'iyisi nibyo turi kurwana nabyo kugira ngo bitubuze amahoro turimbuke. Ariko Yesu aravuga ngo ntago mbaha nk'uko abisi batanga. Uwisi nta kindi azaguha usibye kubwira ngo ngwino tugende mu buraya gusa, ngwino tujye mu businzi gusa. Ntazigera kugira inama yo gusanga Imana, ntazigera kugira inama nzima yo kugira ngo ukore witeze imbere, ntazigera yikugira. Azakugira inama yo kujya mu kigare cy'ibitagira umumaro, azakugira inama yo kujya mu bitakungura, azakugira inama yo kujya mu madrugs gusa, azakugira inama yo kuvuga ngo genda wigira muri biriya, kwiga nta kamaro. Kubera iki? Nta cyiza ashobora kuguha, kuko abisi nta cyiza batanga. Imana ihabwe icyubahiro. Abisi bagereranywa nk'iki? Nk'abari ku ruhande rubi, abatifuza ibyiza, abatakwifuriza ibyiza. Abisi nta cyiza batanga. Aravuga ngo mbasigiye amahoro. Haleluya. Ngo kandi ntago mbaha nk'uko abisi batanga. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ntago azagwa nk'uko uwisi atanga. Umva nkubwiza ukuri, umuntu azaguha, umuntu ashobora kukubakira, umuntu ashobora kuguha byinshi, ariko igihe yahindutse nkubwiye ko uko yakuzamuye niko azakumanura hasi. Imana ihabwe icyubahiro. Uwo ni uwisi. Umuntu w'isi uyu munsi wa none akugirira neza, ariko iyo batangiye kumuguteranya haratangira kuvuga atari kuzi ko ari byo. Kubera iki? N'uwisi nta cyiza kigira gute kibaturukamo. Imana ihabwe icyubahiro, kuko ntago ari bo bikoresha, n'umwuka wa Satani uba uri kugenda muri icyo gihe kugira ngo urwanye Kristo n'abana b'Imana. Ariko ijambo riravuga ngo itorero rye ryubatse ku rutare, ngo naho amarembo y'ikuzimu yahagurukira iryo torero ntabwo azarishobora. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Aravuga ngo ntimubabazwe nuko ngiye, ndagiye, ariko haleluya hari icyo mbasigiye amahoro yanjye, kandi simba nk'uko abisi batanga. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Aravuga ngo mwumvise uko nababwiye, ndagenda kandi nzagarukaho muri. Yesu naho tutamubonesha amaso yacu y'umubiri ngo tuvuge ngo nguyu, ariko buri gihe ahora agarukaho turi. Imana ihabwe icyubahiro. Igihe ucitse intege ni igihe ukeneye amahoro ya Kristo. Igihe wumva wasubiye inyuma, ya mahoro niyo agukomeza. Cya gihe uri kubona urugo ruri gusenyuka, ya mahoro niyo atuma utajya kwiyahura. Cya gihe uri kubona abana bakunaniye, amahoro Yesu atanga. Mu gihe abandi bibananira bakavuga ngo nkizeho iherezo, agasara, ntabwo ari uko nawe atashobora kwihangana nkawe, ahubwo hari icyo umurusha ayo mahoro. Haleluya.
cyagihe umugabo akujugunya ntujye kwimanika mu mugozi, Imana ihabwe icyubahiro. Cyagihe ubura akazi ntujye kwiba, ayo mahoro ntiyakubwira ngo nubwo uyu munsi nta kazi ufite ejo uzarya, Imana ihabwe icyubahiro. Ayo mahoro ntiyakubwira ngo naho uri kubona bikomeye, naho uri kubona urugo rusenyutse ntabwo ari iherezo ry'ubuzima, komeza wendereye, komeza ugende, komeza, ejo bizagenda. Amahoro ya Kristo, Imana ihabwe icyubahiro. Aravuga ngo mbasigiye amahoro kandi simba nk'uko ab'isi batanga. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Ese mwene data turi kumva ijambo, ufite aya mahoro? Imana itugirire neza. Nimba ibintu byose bikugeraho ukavuga uti mbivuyemo, iby'Imana mbivuyemo, aho nahereye mbivuyemo, ntiwabonye umugabo mbivuyemo, nabuze ibyo kurya mbivuyemo, umwana yarwaye Mana mbivuyemo, no ntabwo urakira ayo mahoro, kuko amahoro Yesu atanga araduhumuriza akatubwira ngo mukomere, ndi kumwe namwe. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Aravuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye kandi simba nk'uko ab'isi batanga. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Aravuga ngo ndagiye ariko nzaboherereza iki? Umufasha. Umufasha ari we Mwuka Wera. Uwo mwuka rero turacyagendana, uwo mwuka ari kuri wowe. Niwemera ukaba maso, uwo mwuka aragutahaho. Niba utari wabona izo mbaraga z'umwuka wera ku buzima bwawe, nuko hari urugero gifunze hagati yawe na Mwuka Wera. Kingura umutima wawe, kingura umutima wawe, emera Yesu kugira ngo aguhe amahoro. Impamvu uri kumva uruhijwe n'ibyaha nuko utari wemerera amahoro ngaze muri wowe. Amahoro niyamara kuza uzakira imbabazi, uzakira kubohoka, uzakira kureka ibyaha. Amahoro ya Yesu nakugeraho. Iyo amaraso ya Yesu akugezeho ugira kunyurwa n'ubuzima ubayemo. Iyo amahoro ya Yesu akugezeho ugira gushimira Imana urwaye utarwaye. Kubera iki? Ya mahoro. Arakubwira ngo naho amaso yawe atabona ibyiza, ariko Yesu aragukunda kandi akwitayeho. Amahoro Yesu atanga niyo atuma urya ukaryama ugasinzira, kandi mu by'ukuri uzibuke ejo ufite ideni baraza gukomanga, ariko avuga ngo Yesu arabizi, ntabwo ari umubiri ubukuvugisha. Amahoro Yesu atanga. Haleluya. Icyampa ayo mahoro nawe ukayakira, icyampa ayo mahoro nanjye nkayakira mu izina rya Yesu. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu aravuga ngo ndagiye ariko ntago ngiye gutyo, mbasigiye kado, mbasigiye ubumwe, bana banjye mbahaye amahoro kandi simba nk'uko ab'isi batanga. Umva nkubwire, umuntu yagweje akaza kukwambura, ariko Yesu ntazakwambura n'umwemerera agatura muri wowe. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Ese wakiye ayo mahoro? Kubera iki abantu bari kwicwa na depression buri munsi kubera iki abantu bari kunanirwa kwakira ubuzima barimo? Nuko batari bakira aya mahoro. Reka nkubwize ukuri, aya mahoro we yagezeho aranyurwa. Yaba ari umushomeri, yaba afite akazi, agira kunyurwa, kuko ayo mahoro ntabwo yagura. Ayo mahoro ntabwo yajya kuyashahisha kuri beach. Hoya, ayo mahoro kugira ngo yakire ntabwo ari kwambara imyenda iva mu magaza henda, ntabwo ariko bigenda. Aya mahoro kugira ngo yakire ntabwo ari uko ugendera mu modoka zihenze, ntabwo ariko bimeze. Aya mahoro aza ku muntu wese wemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, akavuga ngo utuje mu bugingo bwanjye, ngwino unyobore, ngwino ubu wa mbere mu bugingo bwanjye. Kristo, haleluya, nguciriye bugufi. Amahoro Yesu atanga ariko umukene n'umukire wamwemereye. Amahoro Yesu atanga ntabwo ujya kuyagura. Nshaka kuvuga ngo abakene ntabwo babasha kuyagura, ariko kubera ko ari umutunzi w'imbabazi. Haleluya. Ntabwo yigeze ajya kumera nk'ab'isi ngo ajye kugurisha, ngo ajye kuvuga ngo ngewe kubera ko amahoro uyu munsi wa none ikintu genze ni amahoro. Ibihugu byose birinze umutekano w'abaturage babyo. Kubera iki? Bashaka amahoro. Ntago bashaka ikintu cyabuze iki abaturage, cyabuze isi yose iki amahoro. Kubera iki? Amahoro ni igiciro gikomeye. Haleluya. Amahoro ni ikiguzi gikomeye. Amahoro kugira ngo aboneke atuma abasirikare bahora barinze buri munsi ahantu hose. Buri gihugu gifite igisirikare kubera gikeneye amahoro. Bivuze ko ngo gikeneye abantu barinda, naho amahoro yaba ariko bakomeze bayasigasire. Imana ihabwe icyubahiro. Bishatse kuvuga ngo iyo wahawe amahoro rero ntabwo yajugunya, ntabwo uvuga ngo ngese mfite amahoro, ntabwo ariko bigenda, ahubwo ya mahoro, haleluya, urayasigasira, kuko umwanzi ahora atumbiriye, umwanzi ahora ari gushaka uko wasinziriye, umwanzi ahora ashaka kuguca mu jisho kugira ngo aza kubuza ya mahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya.
niyo mpamvu rimwe na rimwe uvuga uti ndi umukristo ndi umugenzi ujya mu ijuru ariko utaba amaso ukumva ko birangiye ntukomeze kuba amaso ngo ukomeze uhatane urwanirire kuba umukristo satani akaza akaguca muri humye akaba yagize gute yagusubije inyuma tukumva ngo waguye ukumva ngo naguye ukumva ngo nasubiye inyuma ese bivuze iki icyo gihe ntago wabaye maso ngo umenye kurwanirira umutungo ufite ukomeye w'agaciro witwa amahoro Yesu atanga ntiwemerere ibintu byose bikubuza amahoro ntiwemerere ibintu byose bigukura mu bana wawe na Kristo ntiwemerere ibintu byose bigutandukanya n'ubukristo ntiwemerere ikintu cyose cyakuvana ku mwami kuko icyo kigamije no kukurimbura nta kindi kigamije no kukuvana mu buntu bw'Imana nta kindi kigamije no kukura mu mbaraga z'Imana nta kindi kigamije no kukura mu ihema ririnzwe ntiwemerere ikintu cyose kigutandukanya n'amahoro haleluya ijambo ravango mbese niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana ravango mbese no gupfusha ngo hoya umuntu ufite amahoro yapfushije agira amahoro kubera iki ntago aza mu bihe byiza gusa ngo mu bihe bibagende amahoro ntagaza umuntu yari inyama ngo noneho naba yari umushogoro agende hoya amahoro Yesu atanga haleluya amahoro Yesu atanga umuntu ari mu bushomeri arakomera kandi agakomeza guhamya Imana bigatuma atajya kwandavura ngo ajye kwiba cyangwa akora ibitandukanye n'iby'Imana ishaka kubera ko aba yaramaze kwakira amahoro aba yaramaze kwakira imbaraga z'umutima aba yaramaze kwakira amahoro Yesu atanga ngirangiza akavuga ngo ndanyuzwe haleluya muri yindi mwaravuga ngo ndanyuzwe kuko ngo ufite ndamahoro ndashima yuzuye imbaraga z'umwuka aravuga ndeba hirya ndeba hino urukundo rurangose Imana ihabwa icyubahiro naho uri mu bibazo naho uri mu ntambara naho uri mu bigeragezo ariko urukundo rw'Imana Imana idatoranya Imana itareba nk'abantu rurakogose izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro tugiye gusenga ese ufite aya mahoro Imana itugirire neza ese aya mahoro ntuyabuze ibintu byose nibikugeraho kumva urifuza gupfa abo bagenzi bafite amahoro ntabwo ariko bameze kuko bahora barindira ikimana igambiriye kuri bo bahora bizeye ubutabazi bw'Imana kandi ntabwo bahindurwa nibihe ngavuga ngo ndaba umukristo kuko natabawe ndaba umukristo kuko nabyaye ntabwo ngo ndaba umukristo kuko nambaye impeta nasezeranye ahora amaramaje kugira ngo arinde icyo umwami Imana yamuhaye Imana itugirire neza ikintu cyose gishaka kuvana mu bukristo umwuka satani uri kukoshya kujya mu byaha uri kukugira ngo ugutware ya mahoro arabango mbasigiye amahoro kuko ijambo ry'Imana arabango nta mahoro y'umunyabyaha ariko umukiranutsi afite amahoro kuko abamaze kwemerera Imana ngo ngwino ture muri njye genga ubuzima bwanjye n'ubugingo bwanjye umwami Imana atugirire neza arabango mbasigiye amahoro yanjye kandi simba nkuko abisi batanga Imana ihabwa icyubahiro ndakwifuriza kugira ngo ugire amahoro mu izina rya Yesu ese buri gihe bikugezeho ntukuko umutima cyo gihe ntabwo ari wakira amahoro hari icyo ubura mu buzima bwawe emerera Kristo umubwire ngo mpa amahoro waburaye amahoro wariye amahoro watabawe amahoro uri mu mafaranga hari abantu bagira amafaranga ariko ntibagira amahoro tugenda tubabona kandi bafite ubutunzi bugaragara inyuma ku buryo wabyifuza ngo ngura muntu arakize ari ugasanga nta mahoro bifitiyemo afite inzu y'ibyumba 20 ariko n'icyumba kimwe byamunaniye kuyiryamamo kubera iki nta mahoro ya Yesu afite Imana itugirire neza ugasanga umuntu n'umuntu hanze w'igitangaza abantu bose bishimira kumera nkawe ariko ugasanga ibi byose abandi bifuza kuba nkawe nta nubwo abyenjoyinga ntago nawe ubwe bimushimishe kubera iki nta mahoro Yesu afite wikwishimira kuba nk'abandi bantu ahubwo ishimire kuba wowe wanyawe ugira amahoro ya Kristo ishimire kuba wowe kuko Imana yakuremye ari wowe ntago usana kanaka ntago nsana kanaka uri wewe wenyine wandikiye ubuzima bwawe wenyine wandikiye imyaka yawe wenyine wandikiwe story y'ubuzima bwose ahantu hose uzacuri wenyine saba Imana iguhe kunyurwa iguhe gutuza ikuremera yawe nzira nta wundi muntu muyihuje ikuremera ubuzima bwawe wenyine wikwifuza abandi bantu kuba ari abantu uri kwifuza benshi nta mahoro bafite aravuga ngo mbasigiye amahoro yanjye Imana iguha amahoro imusoro n'izina rya Yesu tugiye gusenga ese ufite amahoro ya Yesu niba uyafite komeza uyasigasire uyarinde kuyarinda niki kwirinda cyane igisa nacyo kwirinda cyagutandukanya n'umwami kwirinda cyagukura mu bwato bwa Kristo arindiyemo itorero rye ryera ese ubuza amahoro uhora wiganyira buri gihe buri kintu cyose kigutera ubwoba buri kintu cyose kigukura mu mwanya muri njye umudivantiste aravuga ngo bibwire Yesu niwe nshuti y'ukuri Imana ihabwa icyubahiro tugiye gusenga ufite amahoro mu mutima wawe komeza uyarinde kandi uyasigasire wirinde icyatuma amahoro Yesu yaguhaye avaho cyangwa se atakara kuko umubi ahora yacunga kugira ngo akubuze amahoro reka dusenga Imana Mana data wa twese Mana nyir'ububasha
Mana nyiri ubushobozi, Mana yo kwizerwa, turagushimye kurinda kwawe no kugira neza kwawe, uhabwa icyubahiro. Turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga. Ijambo ryeravuga ngo nuko mbasigiye amahoro kandi ntago mba nkuko abisi batanga. Mana, iyo uhaye umuntu ntumuha rubanda, kandi iyo uhaye umuntu umuhaza, umuha ibikwiriye, ntago ugerera umuntu. Mana, nturi igisambo, uri Mana itanga, uri Mana inyangamugayo, uri Mana igira ubuntu. Ijambo ryeravuga ngo iyo urambuye ukuboko kwawe uhaza kwifuza ko bari mu isi bose. Niyo mpamvu nsenze kugira ngo buri wese urumvira ijambo uhaze kwifuza kwe Mana. Umugisha buri mwe wese urumvira ijambo, kandi iri jambo riduhindure, tumenye icyo dushaka, tumenye ko amahoro asumba ibindi bintu byose. Urakoze Yesu, uduhe umugisha muri byose, uhindura amateka n'ibihe bya buri wese urumvira ijambo. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen, amen. Uyu munsi wa none usaba Imana amahoro. Nkubwize ukuri, amazu yose wagira udafite amahoro ntacyo bizakumara, uzamera nk'umuntu utabifite. Abana bose wagira udafite amahoro, uko baba bameze kose, bari smart, nta kintu bizakumara udafite amahoro. Icyo nagusaba, mbere yuko uri gusabira ari amazu, uri gusaba amamodoka, uri gusaba ubutunzi, kumenyekana, icyubahiro n'ibindi, bansaba amahoro, nibwo uzabamo wishimye kandi ukanezerwa n'ibyo ufite. Aravuga ngo mbasigiye amahoro kandi simba nkuko abisi batanga. Imana iguhaye iguha byose, iguha ibigukwiriye, ariko umuntu naguha azaguha rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, ariko ntabwo azaza kwifuza kwawe kuko ni umuntu. Ariko Imana iguhaye irakuzuriza. Imana rero iguha amahoro, atari ya mahoro ujya gushakisha kuko wagiye kubigura, watembereye ngo nibwo ngo ndikuruka mu mutwe. Ibyo byose kubikora nta mahoro ya Yesu ufite, ntago bizakorohera. Ariko nubikora ufite amahoro ya Kristo, bizaba byiza kurushaho. Yesu aduhana umugisha. Ndagushishikariza kandi nkwibutsa, wowe utarakora subscribe, ukande subscribe kuri iryo jambo ryandikishije ibara ry'umutuku cyangwa se sabone. Nurangiza ukoreshe ya comment and like, uzaba uduhaye inkunga ikomeye cyane. Dukomeze tuvuge ubutumwa kuko iyi si ya none impamvu abantu babuze icyizere cy'ubuzima cyo kubaho nuko nta mahoro bafite. Satani arabereka ko ubuzima bubarangiriyeho, ibyo uri gucamo bigatuma ubona yuko ejo noneho bizaba bibi cyane, benshi bakiyambura ubuzima. Imana iturinde. Wewe wumvishira ijambo, Kristo aguha amahoro mu izina rya Yesu. Shalom, amen.